Aha ngaha ni 4,508. Ya mbanje kubasuhuza abakunzi bakora online. Muri iyi video ngiye kukwereka uburyo ushobora gukorera amafaranga ukoresheje telefone yawe. Ni website ngiye kukwereka yitwa unguka.com. Ni website yo mu Rwanda. Ikintu ukora urakora muri link nasize muri description urahita ugera aha ngaha ndimo kukwereka. Ngiye kukwereka step by step uburyo ushobora gukorera amafaranga ukoresheje ino website yitwa unguka.com. Ya rero niba ino website ari ubwa mbere uyumvishe ndagushishikariza kuyikoresha kuko ni website nziza mu Rwanda dukoresha twinjiza amafaranga dukoresheje telefone. Ya ino website niyo mu Rwanda kandi ubikuza ukoresheje MTN Mobile Money. Ya amafaranga kanya iyo uyabikuje ahita akugeraho. Ikintu cya mbere ukora ni ukuza ukamanuka ugakora hanze ngo register niba ari ubwa mbere ugiye kwiyandikisha. Numara gukora kuri register uraba ugiye kwiyandikisha bindi bishyashya nuko uti hari ibintu bikeya bagusaba kugira ngo wemererwe gukoresha ino website. Gusa ukaba urimo gutekereza uti ino website winjiza amafaranga gute? Ya reka ngusobanurire. Ino website winjiza amafaranga mu bintu bitandukanye ugenda ukora cyane cyane mu kureba video, mu kureba amafoto no gupostinga. Nuko uti ino website ushobora kujya ugapostinga ibintu byarebwa cyangwa wabona like kuri tubona like n'ama comment ukinjiza amafaranga. Ya urabona ko ndimo kwiyandikisha muri ino website. Urashyiramo amazina yawe, ushyiramo email address, ushyiramo na password. Ibi ngibi nibyo bagusaba. Murabona ko ngiye maze kubishyiramo username, email address na password, confirming password, then uhita ugera anga kuri gender uhitemo. Ya niba uri umugabo cyangwa uri igitsina gabo cyangwa uri igitsina gore ukore kuri kano kantu kano nkozeho ka kemeza then birabirangiye uhita ukora kuri let's go. Sasa rero ino website ni website nziza, ni website imaze igihe kinini ikora ku bantu batayizi. Niyo mpamvu nanjye mbashe gukora ino video kugira ngo abantu batayizi bose babashe kuyibona kandi batangire bayikoreshe. Ya urabona ko tumaze gushyiramo imyirondoro tuhita tujya kuri step ya kabiri yo gushyiramo amazina igihugu n'ibindi bintu bitandukanye. Usanga barimo kudusaba gushyiramo first name. Urashyira amazina yawe ya mbere, then ushyiramo country, uramanura kugeza igihe ugereye ku gihugu utuyemo. Right, twebwe turi mu Rwanda no guhiga u Rwanda. Ibihugu birimo mwahangaha nibyo biba byemewe gukoresha ino website. Ushyiramo date of birth, tariki y'amavuko. Ya tujye gusavinga tujye kuri step ya gatatu. Ya no gutegereza gatoya. So nizere ko turimo kugendana. Niba ino application cyangwa se ino website wayibonye, ndagusabye kugira ngo urebe ino video kugeza irangiye kugira ngo urebe uburyo ino website ikoreshwa. So kubera ko ino website ni urubuga rumeze nka Facebook cyangwa Instagram, biragusaba kwadinga abantu. Ya urabona ko ushobora kwadingamo abantu cyangwa ukaba following kugira ngo ujye ubona post zabo. Ya ndaje ngusobanuye byinshi kugira ngo umenye uburyo ino website ikoreshwa. Gusa ikintu cya mbere ugomba kumenya nonaha ni uko ari website upostingaho cyangwa se ukareba amafoto na videos ukinjiza amafaranga. Ya murabona ko tuyigezemo, tumaze gukora registration birarangiye tugeze muri website. Ya ibingibi ni ibintu bya mbere ukora, ni ibintu byoroshye. Gusa ibingibi dukoze byo ntabwo babiguhembera, ngiye kukwereka ibintu uhemberwa. Turamutse tumanutse tugakomeza tukamanukura nawe uragenda ubona post zitandukanye by'abantu baba bagiye bashyiraho. Ikintu cyose ubona bagiye bashyiraho ahangaha ni ukuvuga ngo uwo muntu wagishyizeho yinjije amafaranga. Ya niba uzi imbuga nka Facebook, ni ukuvuga ngo nawe ufungura account ukajya uyinjiramo ugapostinga bisanzwe nk'uko upostinga kuri Facebook. Then amapost ushyizeho cyangwa se amafoto ushyizeho abantu bayarebye nibo bakwinjiriza. Niba ushyizeho ikintu kikarebwa n'abantu benshi ni ukuvuga ngo urinjiza amafaranga. Simurabona ko dukoze account iracyafite zero ndetse turimo kumanuka tukabona nta single point, naho ni zero. Urabona ko dufite amafaranga zero, nta nubwo twayabikuza.
kubera ko amafaranga make twemerewe kubikuza ni 5,000. Yerekanwe ko kuntu wabona ibyo 5,000 buryo bukoroheye. Ndakwereka bonus tip yagufasha kugira ngo uhite ubona amafaranga. Navuga ati niyo mafaranga menshi ukuramo mwahangaha. Ya ninga bonus tip ndaje mbereka amafaranga menshi ahantu wayakura. Usibye gupostinga cyangwa se kureba amafoto no gutera amacomment ibindi bintu wakuramo amafaranga muri no application ndetse aya mafaranga kabiri nayo menshi ushobora kugenda ukoreramo muri ubwo buryo nza kukwereka. Ya reka nkwereke ikintu cya mbere rero nakubwiye ati ni gupostingamo. Gupostinga ni article wandika cyangwa se blog urazi ugakora kuri create. Ahangaha murimo kubona hanze create ya ugatandika title ugiye kwandika yenda nk'urugero inkuru cyangwa se nka story runaka uraza ukandika title yayo y'iyo story ukandika description ukandika na content ugashyira thumbnail then ugapostinga nuko uti bino bintu zagenda ubimenya neza numara kugenda ubikora. Ikintu cya mbere ugomba gukora rero ni ukubanza ukamenya ahantu babikorera then ukagenda na ukora research wiga n'uburyo babikora ndetse ureba n'abandi bantu muziranye bayikoresha uburyo bagenda babigenza. Iyo maze kubikora utushyiramo category kuba twenda ino ni inkuru nanditse ni comedy ya things like that then ukagenerating ukoresheje AI. Ya ibi ngibi ni ibintu witondera kubera ko byibuze uba wemerewe kwandika characters 600 nizo ushobora guhemberwa nizo ushobora kwishyurirwa mu gihe zarebwe. Ya niyo mpamvu nabyanditse gusa uko uzagenda ubikora uzagenda umenya uburyo bikorwa. Reka tuve muri article nuko uti iyi ngiyi ni inkuru ushobora kwandika abantu bayireba cyangwa se bagenda bayisoma bagatanga na like ukagenda winjiza. Alright, so ikindi kintu nagenda nababwiye ni ugukoresha uburyo bwo gutumira abantu maze ukinjiza amafaranga.